Nduko. Ndabizi disi, mbonaga dodiyo na danduje udukara, ariko disi njye ndagukunda, kuri wowe niyita rukundo. Ndiyizi nta mukandara, ariko kubera urukundo disi numva narakurwariye indebye, kandi ikindi mporana ndembo yo kudimba buri muntu wese wakudirga. Umva, jya ubankubitira. Cyuzuzo, oya, ntumbarizeho mani, ariko twebwe reba share uko. Nijye Cyuzu, ni ryari ujya wicara ukumva umeze nk'umuntu ukumbuye boyfriend wawe? Reka mbahe ikaze mwebwe mwakoze subscribe kuri Mudasobwa Shonge. Muri kumva kuri mikoro nk'uko mubimenyereye, banyita Theo 7 Pro. Turi kumwe n'abatumirwa hano, kandi abasitari niko Patrick. Karame. Umeze neza? Ndashima Imana n'abantu bake bake. Kubera icyo ari bakeya se? Wa mbere ni Mo Bebe, wa kabiri ni abantu b'ahangaha bo kuri Mudasobwa Show, aba gatatu nyine ni babandi badukunda, baduhoza ku mutima. Baduhoza ku mutima, baduha like, subscribe. Urumva ntabwo ari benshi. Bari muri moyenne. Kandi ubashyize mu bwinshi. Nyine ntabwo ari benshi cyane, ntabwo ari umurengera navuze. Bake. Ndashima Imana n'abantu bake, nese si batatu? Mo Bebe, abantu bo kuri Ni Mudasobwa. ukuvuga ngo Mo Bebe niwe wa mbere. Ariko ubwo ntabaye uwa mbere ko narikaraba. Cyuzuzo, We. bimeze neza? Wabuzwa n'iki Urumva kumera ukuntu neza? baba bari kugutomora. Wabuzwa n'iki kumera neza uri kumwe n'umuntu? Guha amahirwe yo kugira ngo bagutere Ndi kumwe na imitoma. boyfriend. Gira akantu nyine ubwira Cyuzuzo twumve. Ni boyfriend nk'ibisanzwe, manzi mbwira abantu badukurikiye, manzi nkubita agashi Cyuzuzo. Ntabwo ari agashyi k'urukundo. Yego aka ni agashi abatoto n'abatipe baterana ku matama bataratangira kwitotomberana. Yongera ukankubita Cyuzuzo, yego sha, kubita nawe. Ni boyfriend nk'ibisanzwe, ndi umuhungu w'umuhanga, aho bahunga sinjya mpunga, nega impanga umpangara murenza impinga, sinjya mpunga muhahagi, nubwo ubutaha ari nka tuya, ariko ninjye muhungu mwiza, umwaza umwiza mwese mwise umwere, nta bimwira nta n'umwati wo kumwaza, ndi umwami utari umwana, ninjye mwarimu w'umwarimu wa mwarimu n'uyu mwaramimwe ku itama. Ndi igitipe cy'imiterere, abandi batoto nimufatireho, dore ibituza ni nk'ubusitani, gusa disi na satani, aho batetseho nkatirayo sinahakatira, kuko ni time mba ndi butamire. Ndi umuhungu wa Rugaba ugaba kandi akagabira, akagabira ntawe umugabira, wuganza atiyambaje ingabo, akaba umugabo nyamugabo w'ibigango bitagira ingano, umuhungu w'i Burera, iwabo w'ibirayi, ibiraha n'ibiraro, ababiri b'i Burayi barira baririmba, bibarutse abahungu bahanga muhanga mu buhanga, kandi twumva ipfi yo muhanga ngo bavukana atatu y'ubuhanga. Mo Bebe wa Cyuzuzo. Mbese ubundi ako Patrick, ngiye nkubaze ikibazo kimwe. Nta kibazo. Ubundi wowe iyo ugiye kuvuga iyo mivugo yawe, uba warayanditse nk'uko ufata umwanya ugahimba nk'uko abahimba indirimbo, cyangwa ushobora kwicara gutyo ukaba wavuga ati niba ugiye guterera umutoma Cyuzuzo, ukavuga ati rero ngiye kuguterera umutoma, ngiye gutanga kuriya gutwi kwe cyangwa se ariya maso ye? Urumva birashoboka. Amatwi yanjye uranserereje. Meza meza. Niyo Amatwi yagukundiye meza. se? Nakunze byose. Wakunze. Yes. Gusa yaramutse akunze amatwi akavaho ubona. Nakunze byose. Icyo kibazo. Ni ukuvuga ngo nyine birashoboka, ariko ikintu iyo wagiteguye kiba cyiza kurushaho. Njyewe rero hari akantu nshaka kugira ngo ngusabe. Noneho njye nshaka ko unterera imitoma Cyuzuzo. Urumva, ariko uyimutere ushingiye kuri ariya maso ye n'amatwi ye. Yes. Nshingiye ku maso ndetse n'amatwi. Ariko amatwi yonyine yanjye- ahandi uba uhari. Ah, uko usa ni nka Shemusa, uko ureba ni nka Shemusa, amaso ni nka Shemusa, amatwi ni nk'iya Shemusa, imisaya ni nk'iya Shemusa. I can't miss you, my miss. Uri umu miss, nge mpaye isari, utaguha isari arakagwa isari. Hari abaciye umuco ubu bacoma bitari ibya nyamacoma, ni wowe usigaranye icyitwa umuco. Uwo muco wawe ntugacuye, ntugahogore urihogoza. Ukwiye gukobwa bihogo, apana gukobwa inkoko. Ayiwe da. Uretse kuba uri cyuzuzo, ubusanzwe ndabona uri silver. Amaso yawe ni nka silver, amatwi yawe ni nka silver, ya silver nya silver, ya silver iri ça va. Uko usa disi ni ça va, uko ureba disi ni ça va. I can't miss you, my miss. Mu beza ni wowe mwiza, ibwami ukwiye kuba umwamikazi, ni wowe ukwiye gukobwa bihogo we sine ndetse na gaju. Cyane, ubundi ni uyu niwe bita boyfriend, my boyfriend. Ehe, uwo ni Mbone. we wawe. Ubundi Cyuzuzo ni wo wanjye, nduwe nawe akaba uwanjye. Mbese Two ari in one. Yes, rero mwe baba bigira ngo Kigali we share neda. No, ni two in one. None se wowe nk'iyo umurebye Cyuzuzo, bijyanye n'imiterere ye, ukareba imiterere ye, uba wumva ari nk'ikihe gice wataka kurusha ikindi? Wese. Oya nyine. Hasi nese uramitiramo ari uwanjye. Ndamutse mvuze ngo hari icyo, hari ubwo nicyo naba nkunda, ariko mukunda hari icyo wese. ushobora kuba ukunda kurusha ikindi. Oya, nkunda igice cyitwa Cyuzuzo. Ariko rero Patiri, nawe aho ngaho uranze imangatanye. Oya. Burya hari igihe umuntu aba ari mwiza, ariko hakaba hari aho afite ubwiza kurusha ahandi. Aho ni ibanga iryo. None se kuki ushaka riva Kandi kuri kamera? Tugiye gutera imitoma. Uragira ngo rivuge ngo rero abantu bose barisa? Umva, nturivuge. None se abantu bose, ntabwo rega abantu bose. Oya data, ibanga ryawe ni ibanga ryawe, nawe afite ibyo. Wowe se umbona ute? Use kuri kubyanga kandi we ari we ufite Wowe icyo nyine ushoboye. umbona ute? None se urimo urafata Oya, umwanzuro? mubwire ukuntu umubona. Wowe Noneho umbona. nanjye ndakubwira uko umubona. Njyewe nakumubona kuko ntabwo ari None se uri kumvugisha Rero kuko nimba utambona? utamubona, njye mvuze uko mubona, kubera icyo uko mubona utari kubyumva. Uri kubisenya kandi bivuye hehe? Mu ndiba y'umutima wanjye. Bifate uko nguko. Okay. Yes. Aha ngaho mumpera umutoma basi wiwe wese. Cyuzuzo mo bébé. Kara. Sha oya, nkundira ukonde nduko. Ndabizi disi mbonaga dodiyo na danduje udukara, ariko disi nge ndagukunda, kuri wowe niyita Nanjye rukundo. ndagukunda. Ah, ndiyizi nta mukandara, ariko kubera urukundo disi numva narakurwariye indege, kandi ikindi mporana ndembo yo kudimba buri muntu wese wakundiriga. Ah, umva, jya ubankubitira. Ah, Cyuzuzo, ah, oya ntumbarizeho money, dizi money nta rumiya pe, gusa nagusomera Yeremiya, cyane ko uteye nka Mariya. Sometime mba numva nakumimira, cyane ko ukunda kwambara mini, mba numva sometime wayimanura ikamanuka ipfa mu mano. Gusa mba numva nakubera debeni, nkagushisha hafi ya nyashi, tukababesha ngo ni ishanga. Shahu si ukubesha, nubwo nta mushahara uhagije, ariko njya nanjye nshuha nkumva nawe washuha Twashyuha. kurusha uwanyweye inshushu. Iyi shati nanayisheta ugahora unyita chouchou. Niko sha oya, nkundira uko ndi nduko niziri ku mukanda kubera wowe Cyuzuzo. Cyuzuzo, unuye mu nda mu rukundo, sindi ikiganda, ibyo ni iby'abagande, njyewe ndi umunyarwanda do, uzabaze n'abarundi. Ngukunda urwa burundu, ngutuye indirimbo mu nda. Umuhanzi ni Kevin Kade. Mu Melody nda we. yumvire mu nda. Ayiwe. Nubwo ndi umudiyakoni, ariko kubera ubwiza bwawe naba indaya kugira ngo wumve ukuntu ngukunda Cyuzuzo. Ariko uzi ukuntu uri mwiza? Waba indaya kandi, ariko indaya yanjye. Nyine nubwo ndi umudiyakoni, kubera wowe biransaba kubipirata kugira ngo unkunde. Nabipirata mbese, ariko tugakundana. Nashurashura kuri we mbese, nubwo ndi umudiyakoni. Ase mu gafuka haba harimo iki? Harimo agatelefone. Harimo agatelefone. Aka gatelefone rero, mva impamvu sibyo, niko mvuganiraho na Cyuzuzo, kandi Cyuzuzo ni ubuzima bwanjye. Ubwo se karamutse kabuze ariko kaduhuza, ubwo urumva byaba bihwitse. Icyiza ni uko nagakomeza nkakagira iki. Nkagafatira muno kugira ngo natunama kakangirika, Cyuzuzo bikaba intandaro yo kumuhomba, cyangwa se bakakiba, Cyuzuzo kakaba intandaro yo kumuhomba. Ariko iyo nkafashe gutya anytime mu gihe nari kumwe na Cyuzuzo, morning show, werewe ute show, ibintu, yes. Nawe nkagusubiza ngo umeze neza. Umufuka ni muremure, ntabwo ari telefone yonyine birimo. Oya, ndetse Ariko turi si touch. urabigiramo iki? Si touch, wagize ngo ni Twebwe matushe. ntabwo dukoresha matushe, ukandamo muri tableau. Yes. Kanda. Muri tableau. Mukandamo. Ariko birumvikana si ngo Cyuzuzo. None se nge ikibazo nge ndi kwibaza buriya si reka si mfite amatsiko yo muri ako gafuka, wowe ko ako kaboko ntabwo kajya kavamo? Nese se harimo, nese phone iyo yavuyemo ntabwo nkoramo, none irimo. Ariko ubwo ngubwo ubundi igereka nkubaza ikibazo, sibyo? Wenda Cyuzuzo yihangane nse n'udeviyamo gatoya, sibyo? Nka buriya iyo uteye nk'umukobwa imitoma, ntabwo ushobora kugira gutya ukabona abandi baje bashamikiyeho ari benshi kubera iyo mitoma yawe kwa kundi nk'uku nguku nyine uba ukunda kubikora cyane mu biganiro? Umva, nese hari undi uzi nayiteye atari Cyuzuzo? Duteranya. Gushaka kuduteranya. Ndabizi ko ari Mwanga njye. bimereye neza. Ni njye nawe. Ukaba urankase rero. Hari abandi Ubona ari bakora, igiye ariko kugatambikamo ngo numve nta yuko nubwo yabishobora, kuko iyo ageze ku bandi bakobwa kuvuga biramunanira. Mbo hari ukuntu nyine. Ntabwo yabibasha kuvuga, biramunanira iyo ageze ku bandi bakobwa. Avuga Ndabona ko- hano nyine ni patana rugi. Rero ntabwo byagira iki. Cyuzuzo niwe muntu ukunda wa mbere kuri iyi si wenyine. Kuko abandi iyo agezeho byanga kuvuga. Burya niwe muntu wa none si ko umusubiriza? Ndamusubiriza se turi Erega umwe. umutima wanjye uterera mu we. Ibyo umubaza byose ndi kubyumva Niwe nkamusubiza. muntu wa mbere ukunda kuri iyi si wenyine. Birumvikana. So wagira ngo abikubwire kangahe? Patrick. Karame. Nigeze kumva utera umutoma w'abamama, cyangwa ndi kwibeshya, w'umubyeyi, dukorera umutoma w'umubyeyi. Nyibutsa neza. Oya, niba wambwiye yuko ushobora kubyaranja bigakunda, ukavuga ati nshobora nko gutera umutoma nka mama cyangwa se nk'undi muntu. Sa n'ubigerageza twumve. Umubyeyi w'umumama. Mubyeyi, ni wowe soko isumbiye imisozi, ntugasaze nka ba basaza bari mu sogokuru w'i Musanze usana amasafuriya. Njye buri munsi, buri segonda ndagusengera ngo uwitwa Yesu aguhe buresi, urakaba umubosi kazi nangwa umubosi mubyeyi no mu babosi. Ni wowe muntu super mubyeyi, muri super cup utware cup, niwikopesha bagukope. Ubu njye na Mapengu turi gupangapanga gupangurura imipango y'abagupinga, kandi abagupinga, mubyeyi mwiza, bakwiye amapingu. Mubyeyi mwiza, ni wowe muntu ususurutsa abasaza n'abasizi b'i Rusizi, basinziriza Suzana, usanira abasani, abasanasanira ibidasa. Aburya mubyeyi uri uwa Yesu, ukwiye misita, ukwiye isambu ku isi hose. Ubundi ni wanjye. Nako mba ngira ngo numve nyine ko Ahantu hose uri gushaka umuchallenginga ari tayari. Twe turi tayari. Okay. Nyine wenda iyo wateguye niho bigenda neza, ariko nabwo I can try mu Cyongereza. Ariko ni sawa, ndumva kabisa ugenda ukankomamo gakeya. Ndetse na cyane. Ariko se nk'ubu nk'ababyeyi babyaye Cyuzuzo, wabashimiye twumva? Ubwo se si byajyaniranye? Byajyaniranye. Byajyaniranye. Cyuzuzo. Byajyaniranye sha. Cyuzuzo. Byajyaniranye Cyuzuzo pe. ukavuga ati we ikijyanye no gushimira wenda. Oya, reka nkubwire rero, umva impamvu natarabikora, uri kumva? Ibintu abantu babyaye bambyariye ikibasumba, urumva mba mfatiyeho gutya ni abapirata, ariko bo bisaba gutegura kugira ngo mbahe nyine ibiri double ku biri double ku bandi nahaga, ku bindi natangaga, yes. Uko bukwe sha ha. Uko bukwe ntabwo upfa kubuvuga, ubwo uramutegurira. Gusa mu ijambo rimwe bakwiye ifamu. Cyuzu, ibyishimo byakuretse. Kumwe my boyfriend. Yego sha, I like when you smile. Ariko nawe ukunda gutega ako gashyi, ako gatama. Ubundi baravuga ngo agashyi k'urukundo, mva. Buriya niyo yankubita cyane, ntabwo myumva ko ari, mba numva ari romantique. Ubundi Cyuzuzo sinamukora mu matwi, kubera ko umuntu bakoze mu matwi, urabyumva, bamwica amatwi. Ahubwo icyo abakiza, nzamugurira utwuma tw'amatwi ajya arimbarimbi no ku matwi. Nzamujyana aho bacuruza utwuma tw'amatwi, tubwire umucuruzi w'utwuma tw'amatwi uti: "Mucuruzi, izanira Cyuzuzo wanjye utwuma tw'amatwi." Azana utwuma tw'amatwi tutari two, tuvuge ngo: "Hoya, dushaka utwo tunyenyereza." Ariko ntabwo ujya useka ngo urware bene nka tuno, kubera Ntabwo njya nseka ngo ndware tuno tuntu. Aho Cyuzuzo- Mbese waturwara ute? Kubera nyine uri kumwe n'umuntu uhora ugusetsa. Oya, Ko njyewe- narabimenyereye. Cyuzuzo se wagize ngo turasekana? Hoya, turamwenyurana. Ni ukumwenyura. Turamwenyura amasaro agasesekara. Ikinyarwanda rero nacyo ngo ntabwo ari uguseka, ni ukumwenyura. Haseka ba bandi bari Waseka ni muri twe turamwenyura. Ariko twebwe, reba share uko. Nijye Cyuzu, ni ryari ujya wicara ukumva umeze nk'umuntu ukumbuye boyfriend wawe? Iyo yagiye nko guhiga tutajyanye. Amasaha nyine aba challenged kuri wowe? Ni mu gihe ari mu kazi, ari nimugoroba, wenda yatashye kare, akaba ari ibindi bintu ari gukora. Nyine mba numva nagira nkabimenamo amazi, twaba turi kumwe. Ntabwo aba anyitayeho, aba asinze ku kazi. Okay, turimo tugenda dusa n'abasatira umusozo. Reka nsabe yongere agutomore. Uno munsi rwose ndabona ibyishimo biri bukurenge. Numva byandenze gusa, birandenga. Ngusabe- Urukundo ma Nawe uramuririmbiye se? Akongera ukaririmbe, karirimbe twumve, karirimbe nyine twumve cyumve. Nyine birandenga urukundamo. Si we, ntabwo uzi kuvuga umuvugo? Oya pe. Ariko muganisha, gerageza. Ayiwe, Sa ntabwo. n'ugerageza. Wenda ijambo ko byanze, ariko ijambo ku wagerageje. ijambo. Ayiwe. Basi ngaho ndirimbira na kwa kundi ujya undirimbira. Hari akaririmbo wagiye, hari akaririmbo ajya ndirimbira ka Kivumbi. Ku cyamahirwe, chérie, nkunda iyo ukaririmbye, ni ukuri. Ayiwe, nkakuririmbira. Icyampa amahirwe. Ndeba, reba sha, uri kubwira, uri kuririmbira bariya sha. Icyampa amahirwe tukibera inshuti. Ese kuririmba utamureba, uko ufite isoni mu maso nyine? Oya, njye umureba. Ntabwo urabizi ko iyo Mana atari yanjye, hariya mba mbikora mbagira ngo Kandi ubwo nuko tuba turi twenyine. Ntabwo ibintu turi kumwe na munyamakuru nyine yaneye isoni. Okay, ngaho noneho karirimbe, karirimbe. Oya, njye nkamuririmbira turi kumwe tugiye kuryama, nibwo nkamuririmbira. Ese tugiye kuryama ahantu ni ku manywa, mbebe nzaya nkakuririmbira nimugoroba. Gusa Reka twumve boyfriend mutera umutoma, hanyuma wongere tubone noneho yamwenyuye kurenzaho. Mo bébé, narabikubwiye, ukwiye umurezi. Oya, umurezi se wari wikirije? Umurezi. Chérie, uzi ko utanyitaho? Umurezi. Ubwo ngubwo Umurezi. Uzi ko mvuze ngo ukwiye umurezi? Umurezi. Uzi ko mvuze umurezi ukikiriza? Ubwo ngubwo nimba ndi mu rukundo nawe, ndi umurezi, chérie. Njye numva ngo Yega, umurezi, numvishe umurezi, ntawe numvise umurezi. Okay. Umurezi. Ubwo nari nzi ko ni umuntu ndera, njyewe nari mbonye ko mpindutse akana, niyo mpamvu nikirije. Buriya wari uri gupfirira. Ubwana. Chérie, ariko n'umuhanga. Uko ungana uko. Nahisemo. Ngo ubwana ungana. Ariko se ninde? Navuga ngo ni ikibasumba, ngo hoya rata. Chérie, ukwiye umuraza mwiza wize, utari umurezi, utari uruzingo, mbese uri nkanjye, utari ikizibaho, kuko uri mwiza, njyewe ndabizi, kandi nanjye ndi mwiza kuri wowe, nawe urabizi. Uri nk'akazuba, nta by'uburezi. Uwakumwaza uwo namumwaza, namuha zero nini ikizibaho kandi azibe, kuko ubu bwiza bwawe buteye ubwuzu. Muri top 10 urakaba top, Insta, YouTube, TikTok, mu gutrendinga urakaba top, ntukabe short, urakaba tall. I love you. Peto. Kose mana, siko nanjye utuye munsi iyo twari tuje we. Ahubwo uyu ni umutima mubi. Uzi ko nanjye utu émotion twari tuje. Nywa amazi birashira. Reka tuve aha ngaha rwose, mutaza gutuma umutima ugira. Reka tubashimire rero, Patrick, ko ndetse na Cyuzuzo, ko muduhaye show hano kuri Mudasobwa Show. Hanyuma twizere yuko nitwongera no kubatumira n'ubundi muzagaruka. Reka tubwire abakunzi ba Mudasobwa Show mukore subscribe, share ndetse na comment. Twari turi kumwe na Cyuzuzo ndetse na Patrick. Njye muri kumva kuri mikoro yari Theo 7 Pro. Rero naho ubutaha, murakoze.